nanone ninjye ugarutse I'm also back. uko nabasezeranaje uko mu gihe Imana ishoboje ntazabatererana As I promised that as God allowed me, I will always be with you. cyangwa ngo mbatenguhe. I'll forsake you. Ngarutse kubabwira ubwira ubwahishwe. I'm back to tell you the hidden mysteries. Ariko Imana ikaba yarabuhishuriye muri nge n'ubundi nkaba mugira ngo basangize. But God has discovered through me so that I can share with you. Ahanini harajya hazamwe ibibazo kugira ngo numve namwe mubanze mwumve uko byaba bimacinga mu buryo bw'uko umuntu abasha kubisubiza cyangwa se nutabisubiza ariko ubusobanuro ntugira impungenge. Many times you find questions so that you can ask by yourself, but I use them so that you can wonder and think about them even though you cannot answer them. Urajya usanga wumva ikintu utarusanzwe wumva muri wowe cyangwa se ukacyumva ariko utagisobanukiwe. You will just find something extraordinary to you that you didn't know, or you knew it but you don't express it with yourself. Ariko impungenge nizishire kuko hari ubusobanuro data yatanze mu bwami bw'ijuru. But don't worry because the Father in heaven has expressed them to me. Ntabwo dutinda cyane. We are not going to delay. Ahubwo ndagira dutangire tuganire ku nzovu n'agashishi. But I want us to talk about elephant and insects. Usanga ubona agashishi ari akantu gato cyane gatoya. You normally know that the insect is very small. Ukumva inzovu nini kandi bakanayikwereka ukanayireba ukabona ni nini cyane. And they tell you all for those who saw with how big the elephant is. Ariko tugiye kureba uburyo ki inzovu n'agashishi byomotse ikiraro kandi izindi zagikuyeho. But we are going to see how the elephant and that insect they crossed the river when the bridge was moved out. Ni ikibazo. It's a question. Niyo mpamvu inzovu bwayo That's why the elephant uyibona ari nini ariko agashishi ari gato cyane kadafatika. You see it big and the insect so small you cannot even touch it. Reka dutangire tureba inzovu n'agashishi Let's begin by seeing the elephant and the insect. Ndagira ngo mbanze nkumvisha ikibazo ko kibaza neza. I want to first ask you a question. Inzovu ikeneye kujya hakurya. The elephant want to cross the river. Kandi agashishi kaje gutabara kaje hakuno. And that small insect also came to rescue things there. None ko agashishi kageze hakurya izindi zasigaye cyangwa kagenzi katwo dukuraho icyo kiraro kugira ngo tukataza kugaruka. Now when the insect come to rescue the other animal, they move the bridge so that insects will not be able to cross the river through the bridge. Kuko hakuno niho aho kavuye niho ibisubizo byako biri ariko izindi cyangwa se ugenzi zayo ntago bishaka yuko gasubira mu bisubizo byako bagira ngo bizikijyanire bisigarane. Because just from the other side where the small insect is, that's where the answer are, and the animals are destroying or are removing the bridge so that a small insect will not be able to cross the river. Wakumva ko bidashoboka kandi agashishi nta mababa kagira ndetse nikananyura no mu ruzi ruragatwara kuko nta nibiro gafite. You can feel that if that small insect is not able to cross the river because it cannot fly, and if it passes through the river the water will go with it. Karabigenza gute ngo gasubire hakuno? What will it do to cross the river? Reka dutangire. Let's begin. Inzovu, the elephant, nababwiye ko ari nini. I told you that it's big. Agashishi kaje hakurya kajya mu gutabara izindi nyamaswa zigenzi zako. When the small insects went out to rescue the animals, kagezeho gatindayo. When it reached there it took a long time. Izindi zimenya ko komotse. Then when other animals they found out that the insects crossed the river, zikuraho ikiraro. They removed the bridge. Hasigara inyanja gusa. Then only the river was there. Kandi harimo amazi akubitaho uragenda mu buryo bwuko ari menshi cyane inyanja murayizi namwe. And water is flowing, you know how the sea is big. Agashishi gihe garangije umurimo wako, when the small insect finishes its work, karagaruka. It comes back. Kageze uruhande rw'inyanja, reaching at the sea, gasanga ikiraro cyavuyeho. It found out that the bridge was out. Kibaza uko komoka birakayobera. Then it was wondering how it can cross the river. Ariko hari ikintu agashishi kakoze nubwo nta mababa gafite. But there was something that small insect did, though it could not fly.
ndagira ngo nkusobanure uburyo komotse kakagera hakurya mu I bisubizo want to byawe. express to you how to cross the river. Karicaye karibuka kamenya yuko hari inzovu iyatwomokeje na mbere kugeza ubwo izindi zamukaga mbere zabanje nako karimo ariko kagarutse kibuka yabashije kukomora mbere n'izindi. That's more insight to remember that by the time when it crossed for the first time, there is an elephant that helped it to cross. Then to remember, oh, that elephant is there, I have to wait for it. Kibuka ko itigeze isigara nako hakurya ngo yahise kigaruka ikaza hakuno. It remembers that that elephant also crossed the river as well. Kicara uruhande rw'inyanja. Then just stand near the sea and wait for the elephant. Kuko agashishi kagiraga inshuti imwe y'ingenzi. Because that small insect had the only good friend. Kizeraga kurenza izindi. It just believed more than other things. Nubwo izindi nako kazizeraga ariko ntago kari gafite urugero rumwe nkuko kizera inzovu. Though it used to believe other animals as well, but the elephant was the best friend for it. Reka turebe uburyo kagera hakurya rero. Let us see how to cross the river. Karicaye karategereza. You just stand and wait. Kararindira. Just waiting. Hikita ku gihe runaka. It didn't think about the time. Hikita ku mwanya kamaraho. It didn't think about the way it took long time. Ahubwo igitekerezo cyako cyari ku nshuti yako y'ukuri ya mbere. But the good idea was for the first friend. Hamaze akanya kabona ya nzovu iraje. Then after a moment, it found that elephant. Kabona inzovu nini iraje kaje iruhande rwa. Irakabaza ngo. Then the elephant asked, wagashishi urakora iki hano? You small insect, what are you doing here? Agashishi karayireba. Then the small insect look at karayibwira ngo impamvu ndi hano ni wowe. They say that the reason why I'm here is because of you. Tinakurindiriye. I was just waiting. Nzeve irakabaza ati. Then the elephant asked, wandindire mu buhe buryo? What are you waiting for me? Agashishi karasubiza kati. Small insect replied, nuko ari we nshuti yanjye ya mbere. It's because you are my best friend. Ngira kuri iyi si ndetse no mu bwami bw'ijuru. That I have here in this world and even heaven. Inzovu irishima cyane iraseka. Then the elephant laughed. Iravuga ati none wagira nkugirira nti. They say, so what can I do? Agashishi kabwira inzovu ati nkeneye kugera hakurya kandi niwe watwomukeje n'ubwashize ni wowe narindira ugomba kunyomota ukageza mu bisubizo byanjye. You were the one that was supposed to help me how to cross and I was just waiting for you. Inzovu ati nicyo cyonyine. Then the elephant said, only that. Agashishi ati nicyo nta kindi. Then the insect said, only that, yes. Inzovu irangije irakabwira ati kuko kwizera kwawe kuragukiza kandi uragira mu bisubizo byawe amahoro. Then the elephant says, because of your faith you will reach there and be able to cross the river and you will reach there safely. Agashishi ati n'ubundi nari mbizi. Then the small insect say, I knew that. Inzovu irangije irakabwira ngo uriteguye ati agashishi ati ndi ready. Then the elephant asked the small insect, are you ready? Then said, yes, I'm ready. Inzovu irangije irakabwira ati ngaho guruka ujye ku mugongo wanjye nkwereke. The elephant says, now jump and come to my back. Mpanga nini kibazo kiri imbere yawe maze nkibaze niba inyanja ariyo yakuremye ariyo yandemye cyangwa niba ninge wayiremye. I will fight with this problem in front of you. Agashishi karangije karavuga ati ko nta mababa mfite ndabigenza nte. Then the insect said, I have no fly, I cannot fly. Inzovu irakabwira ati ntago urisobanukirwa ko amababa ari muri wowe. Then the elephant says, you didn't know that you can fly, the wings are into yourself. Kirebyeho kabona nta mababa gafite kabona ni kava isanzwe Imana yakaremanye. Looking at it, it showed that there is no wings, it cannot fly, just it is like the way God created it. Inzovu irakabwira ngo saho inyuma kuri kava nkubwira ahubwo ni imbere muri wo windani mu mutima wawe harimo amababa. The elephant says, no, the wings are not just outside, cannot be seen physically, but inside you, just believe it. Agashishi kibuka ijambo riri muri ho ryo kwizera Imana yavuze ngo kwizera kurarema kandi gukarema kitari kiri. Then the small insect remembered the word saying that faith can create something that is not there. Ako kanya kakimara kwibuka, immediately after remembering that, inzovu irakunganira. The elephant just helped it. Inzovu iritsamura. Then the elephant just thought more. Imaze kwitsamura ko kanya gashishi kibuka kiyumvamwe amababa kiyumvamwe ububasha budasanzwe. After that the small insect felt powerfully. Ako kanya amababa ahita kazaho. Immediately the wings just came to it. Ushobora kuteyabura inyuma ariko mwimbere arimo. You might not see it physically,
but inside, inner you might find them. inzovu irakabwira ati ngaho guruka ujye ku mugongo wanjye. Then the elephant says, now come to my back. hanganira ikibazo kiri imbere yawe ariyo cy'inyanja nyibaze niba ariyo yandemye cyangwa And niba I'm ngiye going to yiremye. fight with the problem in front of you. agashishi karaguruka Then the insect flies kajya ku mugongo w'inzovu, and go to the back of it. kakimara kugeraho kabwira inzovu ati nahageze. Says elephant, now I'm there. inzovu ati gashishi uriteguye? Now elephant says, are ati you ready? nditeguye. Then said, I'm ready. ako kanya inzovu ati nanjye reka nze nkwereke kuko wanyizeye ndakomotsa. Immediately the elephant says, because you believed in me, I'll help you to cross the river. agashishi ati nanjye ndahari kuko nisanze amababa ari muri nje ntari nyazi neza And ariko the small nayamenye. insect said, I'm also ready because I found within me a wing. inzovu imaze kwitsamura agashishi kagiye ku mugongo, When the insect came to the back, hari ikindi cya kabiri inzovu yakoze. there was a second thing that the elephant did. inzovu yahise kitegeka. The elephant commands. imaze gutegeka, After commanding, ya nyanja iriyegeranya irinundarunda yikora nk'ikiraro. that sea, the water of the sea just collect them together and became like a bridge. muri make ya nyanja iriyegeranya yigira nk'ikirundo kimeze Basically, nk'ikiraro. it just collects the water and become like a bridge. urugero rwiza reka twifashishe nk'iri jambo Good example, let's take cyangwa se Bible. of this Bible. ikaba ikiraro, ikaba inyanja yiyegeranije, ikamera nk'aho ari ikiraro kigiyeho womokeraho. Become like a bridge so that you can cross over it. ako kanya kuko ya nzovu ifite ububasha bwo gutegeka iratangira ijya ku nyanja irakandagira. Because that elephant has a priority of ordering, just come into the sea. inyanja imaze kumva yuko yamaze kwirema ikintu kidasanzwe kije kuri yo, When the sea felt that something big has come to it, inzovu ikandagira mu nyanja. the elephant just touches the... imaze gukandagiramo, After that, ako kanya hamera nko ku rutare. immediately it become like a rock. inzovu iragenda igezemo hagati, Then when the elephant reached the midst, inyanja iribwiriza iravuga ati noneho ko ibintu byanyuzeho byose bidasanzwe, iyo ni bwoko kinyuzeho. the sea itself wonder, this is something extraordinary. agashisha ati hama hamwe nkubwire waruziwe nubwo utabifitemo uruhari. Then the small insect say, just stay here, you see, I want to tell you. ati ninjye n'inzovu yatwomokeje na kera ariko noneho yaje bwa kabiri budasanzwe. This is me and the elephant that helped us to cross. ati guma hamwe nze nkwereke nsanga izashatse kugira ngo ntagera mu bisubizo byanjye ngende mpagere. Now stay here, I want to join those animals who didn't allow me to reach there. agashisha ubwo kari kugira amababa gutya, When the small insect is waving its wings, kari gushushanya bya bizima bine bihora bivanga urera gakora ubutatu bwe. it was like those four livings that are in front of God saying you are holy. inzovu iragumya iromoka, Then the elephant continued to igiye kugera hakurya. when it was going to reach outside, agashisha ati guma hamwe wa nyanja we n'ubundi kuko turakugenda hejuru umenye nge n'inzovu icyo turi cyo. stay here, you river, you are going to see how me and elephant were big. kuko icyambere benshi baransuzugura kuko ndi muto. Because first, so many people despise me because I'm so small. kandi bamwe bakavuga ngo singira ibiro. And the other says, I don't have weight. ariko wa nyanza we nzakubwira impamvu ntagira ibiro. But you see, I will tell you the reason why I don't have weight. inzovu iromoka igera hakurya. Then the elephant crossed. ibwira agashisha ati ngahururuka. Told the small insect just to come down. agashishi karongera karaguruka kururuka kajya hasi. Then the small insect flied again and come down. ako kanya karagenda, inzovu irakabwira ati none se hari ikindi ndi bugukorere. Immediately it goes, then the elephant asks, what else can I do for you? agashisha ati n'ubundi niwe ugomba kungeza ngeza mu zindi n'ubundi ngenzi zanjye kuko n'ubundi niwe waziremye. Then the small insect said, no, you are the leader of other animals. What you have to do is just to help me to reach where other animals are. izindi zirakabaza ziti, Then other animals asked, niba atari ibanga tubwiza ukuri ikintu kikugejeje hano kandi kiraro twagikuyeho. could you please tell us the truth, the way you used to reach here because you have removed the bridge? agashishi karazireba karazitegereza. Then the small insect looked at them. karazibwira ati nubwo muri bagenzi banjye Say, though you are my fellow, ntabwo nabizeraga cyane.
I didn't believe you well. kandi sinanabizeraga neza. And I couldn't just believe you nicely. Izindi zitangiye gusaba imbabazi, When other animals started to ask forgiveness, agashishi karazibwira ati nimurorere n'ubundi imbabazi nsanzwe narazivukanye ziri muri nge. then the small insect said, no, I'm born with forgiveness. I have forgiven you. Ziravuga ati tubabarire tubwire ikintu kikugejeje hano. They said, tell us the way you used to reach here. Karangije karazibwira ati nge sinabona icyo mbabwira, reka nze mbabwire icyanyomokeje kibasobanurire. Then the small insect said, I don't know how I can say it, but the one who helped me to cross the river is the one who is going to explain for you. Agashishi ntabwo kagira amagambo menshi muri ko. The small insect cannot talk a lot. Kagira amagambo makeya. Just few. Niyo mpamvu udakunda kumva ijwi ryako. That's why you can never listen to the voice of it. Reka turebe ikintu agashishi kabwiye izindi cyakomokeje ari giki. Let us see what the small insect told other animals, what helped it to move out. None agashishi kageze mu bisubizo, reka turebe izo nzovu, iyo nzovu turebe n'agashishi, turebe n'ikintu agashishi kasobanuriye izindi cyakomokeje. Now the small insect reached in the answers. Now let us see how the elephant explained to the animals. Reka dufate icyanditswe cyangwa se ibyahumetswe n'Uwiteka. Let us take our Bibles. Turajya mu gitabo cya Yobu. We'll go to the book of Job. Turasoma ibice 41 umurongo wa 2 tugeze 26. Job chapter 41 from verse 2 up to 26. Reka badusomere. Let us read. Twese duteze amatwi twumva impamvu icyomokeza kagashishi cyari cyo. And listen to what helped this small insect to cross. Yobu igice cya 41 umurongo wa 2 tugeze ku wa 26. Yego? Yes. Nta ntwari yahangara kwibyutsa. None se ninde wabasha kumpagarara imbere? Ninde wabanje kugira icyama kugira ngo mwiture? Ibiri munsi y'ijuru byose ni ibyanjye. Sinzareka kuvuga iby'ingingo zayo cyangwa ububasha bw'imbaraga zayo cyangwa umubyimba wayo mwiza. Ninde wabasha kuyambura umwambaro wayo w'inyuma? Ninde wakwishimira mu rwasaya rwayo? Ninde wabasha kwasamura akanwa kayo? Amenyo yayo uko ameze atera ubwoba. Imvuvu zayo zikomeye nizo bwibone bwayo. Zibumbabumbiye hamwe zimeze nk'izihambiranijwe, ndetse rumwe rusobekerana n'urundi, bituma ari nta mwuka uzinyuramo. Zirasobekeranye, zirafatanye ndetse ntabwo zitandukana. Kwitsamura kwayo kuva mu mucyo, kandi amaso yayo ameze nko gutambika k'umuseke. Mu kanwa kayo havamo amafumbi agurumana, hakavamo ibishashi by'umuriro. Mu mazuru yayo hacucumuka umwotsi nk'uva mu nkonibira cyangwa imbingo zitwitswe. Umwuka wayo ukongeza amakara, kandi mu kanwa kayo havamo ibirimi by'umuriro. Mu ijosi ryayo habamo gukomera, igitinyiro cyayo kiyihamiriza imbere. Inyama zo ku mubiri wayo ziromekeranye, ziyifasheho ntabwo zijegajega. Umutima wayo ukomeye nk'ibuye, n'ukuri ukomeye nk'urusyo. Iyo yegutse intwari ziratinya, ubwoba bukazisaza. Naho hagira uyerekezaho inkota cyangwa icumu cyangwa umwambi cyangwa icumu ry'irihima, ntacyo byamara. Ibyuma ikabireba nk'ibyatsi, kandi umuringa ikawugereranya n'igiti cyaboze. Umwambi ntiwayihungisha, amabuye y'umuhumetso ayihindukira nk'umurama. Ubuhiri ibureba nk'ibikuri, iseka guhinda kw'icumu. Ku nda yayo ni ibivuvu bityaye, ku byondo ihahindura ibikuruzi. Iyo igeze imuhengeri irahavuguta, ikahindura ifuro nk'inkonibira, ituma inyanja imera nk'amavuta. Inyuma yayo ihasiga inzira iboneye. Umuntu yerekeza ko imuhengeri hadendeje urubura. Umuntu yatekereza ko imuhengeri hadendeje urubura. Nta yindi wanye nayo kuri iyi si yavutse itagira ubwoba. Yitegereza ibiri hejuru byose, niyo mwami w'abana babibone bose. Amen. And in English,
We are going to read Job chapter 41 from verse 2 up to verse 26. Yes, up to verse 26. Let's read. Can you put a reed through his nose, or pierce his jaw with a hook? Will he make many supplication to you? Will he speak softly to you? Will he make a covenant with you? Will you take him as a servant forever? Will you play with him as with a bird? Or will you leash him for your mates? Will you companion make a banquet of him? Will you opportunity him among the merchants? Can you fill his skin with harpoons, or hid with fishing spears? Lay your hand on him, remember the battle, never do it again. Indeed, any hope of overcoming him is false. Shall one not be overwhelmed to the sight of him? No one is so filled that he would dare stir him up. When then he is able to stand against me, who has persuaded me that I should pay him? Everything under heaven is mine. I will not conceal his limbs, his might power, or his graceful proportion. Who can remove his outer coat? Who can approach him with a double bridle? Who can open the doors of his face? With his terrible teeth all around, his rows of scale are his pride. Shut up tightly as with a seal. One is so near another that no air can come between them. They are joined one to another. They skin together cannot be parted. His sneezing flash for light, and his eyes are like the eyelids of the morning. Out of his mouth go burning lights. Sparks of fire shoot out. Smoke goes out of his nostril as from a boiling pot, and burning rushes. His black candles calls, and a flame goes out of his mouth. Strength dwells in his neck, and sorrow dances before him. The fowls of his flesh are joined together. They are firm on him and cannot be moved. His heart is as hard as stone, even as hard as the lower milestone. When he raises himself up, the might are afraid because of his crushing. They are beside themselves. Though the sword reaches him, it cannot avail. Nor the spear, dart, or javelin he regarded like a trouble to him. Darts are regarded as straw, and he laughs at the thread of javelins. His undersides are like sharp potshelds. He spread pointed mark in the miles. He makes the deep boil like a pot. He makes the sea like a pot of ointment. He leaves a shining wake behind him. One would think the deep had white hair. On earth there is nothing like him which is made without fear. He beholds every high thing. He is a king of all the children of pride. Amen. Mwumvishe uburyo ki yavutse itagira ubwoba. Now you have heard how he was born without fear. Iyo yitsamuye umucyo hituba deregite. When slang just the light. Yategeka byose bikaba. And when he commands, everything is made. Uko niko yabigenza kukanya yitsamuye. That's how he made one slang. Isanzure riraza. Then the galaxy just came. Urayumva iko ikomeye. Can you feel it? Nushaka kuzongera kuyimenya neza, if you want to know it more, reka ngusigire undi murongo wundi uzawumva ariko ntago tuwusoma. I can give you another verse. You are not going to read it, but you will read it by yourself. Uzasome mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 41 umurongo wa mbere kugeza 29. Read in the book of Isaiah chapter 41 from verse 1 up to 29. Uzayumva neza kurenzaho. You will just understand it very well. Wumvishe mu kanwa uburyo hava nk'amafumbi yakumuriro. You have heard how through his mouth it comes fire. Iyo uzayisanga n'ubundi mu Bakolosayi igice cya 14. You will also find Colossians kugeza 20. from chapter 1 from verse 14 up to 20.
Reka turebe ikiraro cya mbere rero yomokejeho ziraza mbere kugira ngo zigere hakurya. Let us see the first bridge, the first animal crossed. Turavuga ibyo tureba kandi tuzi neza twahawe n'ishobora byose. Tuvuga iteye ubwoba. Niyiduha ibi ngibi hari n'ibindi muzumva bidasanzwe. We are talking about the overwhelmed animal, the big one, the one who creates all that you can see and that you can know. Tuje kubwira abantu ubutumwa bwiza bw'ubwiru bwahishuwe turi kuvugirwamo na data ari kuduha tukabahaireza. We are here to tell people the hidden mysteries that our Father is giving us, then we give up to you. Nta vumbi ririho rwose muhumure mugiye kunywera kuko twaratetse data yaduhaye aho dutekera tugiye kubaha ibiryo bihiye neza. There's no dust, we are going to give you fresh food where our Father is helped us to cook. Reka tujye mu butumwa bwiza kubwanditswe na Matayo. Let us go in the book of Matthew. Ibice 27 chapter 27. Murongo wa 51 turageze 5:4. Verse 51 up to 54. Iki ni ikiraro cya mbere izageze hakurya cyangwa bageze hakurya bomokeyeho. This is the first bridge. Sorry. This is the first bridge that the first animal used. Reka nsome mu izina rya Yesu. Let me read in the name of Jesus. Titre iravuze ngo the title, ibitangaza byabaye Yesu amaze gutanga. The miracle that came out after the death of Jesus. Niko titre umutwe w'amagambo uvuga. This is the title. Reka nsome mpere kuri 51. Let me read from verse 51. Haravuze ngo it says, umwenda ukingiriza ahera cyane h'urusengero utabukamo kabiri, utangirira hejuru ugeza hasi, isi iratigita, ibitare biramenagurika. 52. Ibituro birakinguka, intumbi nyinshi zabera bari barasinziriye zirazurwa. 53. Bava mu bituro maze amaze kuzuka binjira mu murwa wera, babonekera benshi. 54. Umutware utwara umutwe w'abasirikare n'abari kumwe nawe barinda Yesu babonye ibishyitsi nibibaye baratinya cyane bati ni ukuri uyu yari umwana w'Imana. Mwakiri neza ijambo ry'Imana. Matthew 27 from verse 51 up to 54. Then behold, the veil of the temple was torn into two from top to bottom, and the earth quaked, and the rocks were split, and the graves were opened, and many bodies of the saints who had fallen asleep were raised, and coming out of their graves after his resurrection, they went into the holy city and appeared to many. So when the centurion and those with him who were guarding Jesus saw the earthquake and the things that had happened, they feared greatly, saying, truly this was the Son of God. Amen. This bridge nicyo cyambere abizera bambere banyuriyeho. Is the first bridge that first believers crossed it through. Niyo nyanja y'ikibazo bari babanje kunyuramo mbere ariko iki kibaberekerana ariko baromoke hari yabomokeje nababwiye ntiyavutse itagira ubwoba. The first sea of the problem that they crossed, and there's someone who helped them to cross, which is the bridge. Abo nabo ku muzuko wa mbere. These are for the first resurrection. Nonongeye kubereka ikiraro cya kabiri agashishi n'inzovu byomokeho abo nabo ku muzuko wa nyuma ari wo w'imperuka. So now I'm going to tell you what the last one, the last resurrection, which is the one that helped the small insects and the elephant they crossed it through. Kandi nibo twebwe abo ku muzuko wa nyuma. And they are just us. Nje nawe. Me and you. Nje nawe. Me and you. Reka turebe iki kiraro ni ikihe. Let us see which kind of bridge. Turagisanga. We will find it mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya, in the book of prophet Isaiah, ibice 35 umurongo wa 8 turageze 10 honyine. Chapter 25 from 8 up to 10.
Reka mpasome mu izina rya Yesu. Let me read in Isaiah 35, from verse 5 up to 10. Titire iravuga ngo inzira y'abacunguwe. The title is The Way of Redeemers. Reka duhere ku murongo wa 8 tugeze 10. Let us start from 8 up to 10. Aravuze ngo It says, kandi hazaba inzira nyabagendwa, iyo nzira izitwa inzira yo kwera, abanduye imitima ntibazayicamo, ahubwo izaba iy'ababandi. Abagenzi naho baba ari abaswa ntibazayiyoba. Murongo wa 9, nta ntare izahaba, inyamaswa yose y'inkazi ntizayigenderamo, ntibizayibonekamo, ahubwo abacunguwe nibo bazayinyuramo. Murongo wa 10, abacunguwe n'Uwiteka bazagaruka bagere i Siyoni baririmba, ibyishimo bihoraho bizaba kuri bo, bazabona umunezero n'ibyishimo, kandi umubabaro no gusuhuza umutima bizahunga. Murakoze mwakira ijambo ry'Imana. Amen. It says, a highway shall be there and a road, and it shall be called the highway of holiness. The unclean shall not pass over it, but it shall be for others. Whoever walks the road, although a fool, shall not go astray. No lion shall be there, nor shall any ravenous beast go up on it. It shall not be found there, but the redeemed shall walk there, and the ransom of the Lord shall return, and come to Zion with singing, with everlasting joy on their heads. They shall obtain joy and gladness, and sorrow and sighing shall flee away. Amen. Iki kiraro nicyo cyacu tuzanyura, iyi nzira niyo yonyine, niyo nyabagendwa, niyo mpamvu iyi nzovu n'umurari izatwambutsa. This is a bridge that this elephant will help us to cross, which is called the highway of the holiness. Mwasome mwitonze mwumva uburyo kizabi y'ababandi gusa, ntago ari rusange. Read here carefully that it will be for chosen people, not all people. Hari udushishi duke. There are few small insects. Cyama kugira ngo byumve uko mbikuvuga cyangwa uko bindimo. I wish you understand like the way I'm speaking. Ntago ari twose. It's not all the insects. Kuko hari inshishi zimeze nk'intozi, ariko hari n'udushishi nyirizina dufite isura yatwo. Because there are those small insects and there are others that those small insects, they have their own image. Ndaje mbasobanurire mukanya neza mbaha ubusobanuro bwabyo. Reka tubanze turebe neza iyi nyanja ni yihe. I'm going to give you real explanations, which kind of sea. Reka dusubire mu butumwa bwizwe bwanditswe na Matayo. Let us go back in Matthew. Turebe iyi nyanja ese ni yihe, cyangwa se uburyo kineza tubigaragaza kugira ngo abantu batagira ikibazo. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo 14. Which kind of sea is this? Let us see in Matthew. Bice 12 umurongo wa 22 kugeza 36. Chapter 14 from verse 22 up to 36. Reka dusomere mu izina rya Yesu. Let us read in the name of Jesus. Twese twumva icyo ijambo litubwira. Turebe inyanja, agashishi komotse, ese yakomokeje nayo ni yihe? Ese yagasanze kwihe nyanja? Shobora kuvuga ati inyanja ndayigaragariza he, ariko reka dusome twumva icyanditswe cyangwa ibyahanuwe byera icyo bitubwira. Let us read clearly which type of the sea that they are talking about. Matayo igice cya 14 duhere ku murongo wa 22 kugeza 36. Titre iravuga ngo duhere ku murongo wa 14. Ibice 12 umurongo wa 22 tugeze 36. Umurongo wa 22 kugeza 36. Titre iravuga ngo Yesu agendesha
amaguru hejuru y'amazi. Uwo mwanya atabigishwa be ngo bikire mu bwato babanze hakurya amare gusezerera abantu. Amaze kubasezerera agenda azamuka umusozi wenyine ajya gusenga. Bwari bugorovye ari yo wenyine, ariko ubwato bigeze imuhengeri buteraganwa n'umuraba kuko umuyaga ubaturutse imbere. Nuko mu nkoko azaho baragendesha amaguru hejuru y'inyanja, ariko abigishwa bo mubonye agendesha amaguru hejuru y'inyanja ahagarika imitima batakishwa n'ubwoba bati n'umuzimu. Ariko uwo mwanya Yesu avugana nabo ati nimuhumure ningewe mwitinya. Petero aramusubiza ati mwami niba ari wowe untegeke nzaho uri ngendesha amaguru hejuru y'amazi. Aramusubiza ati ngwino. Petero ava mu bwato agendesha amaguru hejuru y'amazi ngo sange Yesu. Ariko abonye umuyaga ko ari mwinshi aratinya, atangiye kurengerwa arataka ati databuja nkiza. Uwo mwanya Yesu arambura ukuboko ko aramufata aramubwira ati yewe ufite ukwizera guke we, niki gitumye ushidikanya? Baratambuka bajya mu bwato, umuyaga uratuza. Abari mu bwato baramupfukamira baramubwira bati nukurura umwana w'Imana. Nuko bamaze gufata hakurya bagera imusozi mu gihugu cy'i Genesareti. Abaho baramumenya, batuma muri icyo gihugu cyose bamuzanira abarwayi bose, baramwinginga ngo bakore ku ncundura z'umwenda we gusa, abazikozeho bose barakira. Amen. We can read in English Matthew chapter 14. We read from verse 22 up to 26. Yeah, let's read. The title is Jesus Walks on the Sea. Immediately Jesus made his disciples get into the boat and go before him to the other side, while he sent the multitudes away. And when he had sent the multitudes away, he went up on the mountain by himself to pray. Now, when evening came, he was alone there, but the boat was now in the middle of the sea, tossed by the waves, for the wind was contrary. Now, in the fourth watch of the night, Jesus went to them, walking on the sea. And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, "It's a ghost." And they cried out for fear. But immediately Jesus spoke to them, saying, "Be of good cheer. It is I, do not be afraid." And Peter answered him and said, "Lord, if it is you, command me to you to come on the water." So he said, "Come." And when Peter had come down out of the boat, he walked on the water to go to Jesus. But when he saw that the wind was boisterous, he was afraid and began to sink. He cried out, saying, "Lord, save me." And immediately Jesus stretched out his hand and caught him and said to him, "Oh, you of little faith, why did you doubt? Why did you doubt?" And when they got into the boat, the wind ceased. Then those who were in the boat came and worshipped him, saying, "Truly you are Son of God." When they had crossed over, they came to the land of Gennesaret. And when the men of that place recognized him, they sent out into all that surrounding region, brought to him all who were sick, and begged him that they might only touch the hem of his garment. And as many as touched it, it were made perfectly well. Amen. Iyi nyanja ubwayo yari inyanja y'ikibazo. The sea that you see here, it's a sea of problem. Bamwe bamubonye baravuga tura n'umuzimu. When some saw, they say it's a ghost. Hatabanda ati Beelzebuli. Others say it's Beelzebul. Abandi ati umwami w'abadayimoni. Others is the king of demons. Buri wese avuga ibye kandi zari intumwa ze. Everyone just talked as they were. Ariko hari icyo bari badasobanukiye kuko nazazindi zambe zazidasobanukiwe iyakomokeje. But there is one that they didn't know, because like other animals didn't know what have made him to cross. Ariko umuntu umwe havamo umuntu umwe. But only one person. Ko barabigishwa be. Because they were his disciples. Aravuga turiya ni Kristo umwana w'intama w'Imana bamugisha impaka. He said that is Christ. Yaragisigaranya gatara gatoya.
He just remained a little light. aravuga turiya ni Kristo. Then he said, that is Christ. arangije nibwo yamwipaje aravuga ati reka ngusange. Then that's why he said, let me just come to you. undi ati niba ufite kwa kwizera kurema ngwino. Then Jesus said, if you have that faith, come. atangira na kwizera. Then he started with faith. atangira na kwizera. He started with faith. akandagira ku nyanja Just step on the sea biremera ni Petero. and accept it. That's Peter. akandagira ubwa kabiri biremera. Secondly, it worked. akandagira ubwa gatatu buremera. That time it worked. ubwa akandagira kwizera guke. For the fourth time, icyo yatangiranye faith aragita. reduced. icyo yatangiranye aragita. What we started with, he left it. hari icyo nawe watangiranye wataye ariko ongera ugitore kuko biremera. There is what you started with, but now you lost it. Please take it again. ntabwo irakujugunya kugeza aho itari yakwemera, iracyagufise mu He biganza didn't byayo. yet rejected you. That is still holding you in his hand. imbabazi zayo ziranagana. His forgiveness are everlasting. ako kanya akimara kugira kwizera guke yimuye muri we umutima we, Immediately, just removing that faith, aratangira ararigita, he started sinking. ajyamo hasi. He started just sinking. ariko Yesu Kristo aramubwira ngo iyo ukiza kugira wo kwizera watangira kugukumana ntabwo biba bikubayeho. But Jesus said, if you would remain with that faith you had, you should not work out. arangije amufata ukuboko Then he stretched his hand kuko hari umugambi mwiza yarakimufiteho, because there was a good plan for him. bishatse kuvuga ngo nawe waguye umunsi ariko ejo ukongera ukabyuka. Which means even you can fall down today, but tomorrow you walk. uko usitaye si kuvunika, The way you stumble, that's not how you fall down. kandi ukuvunitse siko gupfa, And that's when you fall down, it's not your kandi ukugera mu kibazo siko kurangira. just reaching the problem is not being finished. ako kanya ya nyanja nibwo yahindutse ikiraro. Immediately, that's how that sea became like a bridge. aho niho Yesu Kristo yaje abasanga bundi bushyashya batazi kuko bari batazi uko ashobora kugenda hejuru y'amazi. That's where Jesus Christ came because they didn't know that he can cross over the water. niyo mpamvu izindi zatangaye. That's how other animals were so reka surprised. twongere turebe ikiraro n'ubundi neza, n'ubundi ibiti, niba ari ibiti yashyizeho cyangwa niba ari boroke, niba ari sima yashyize, niba ari beto. Let us see again that kind of bridge. reka dukomeza no mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo. Let us continue in Matthew. ibice n'ubundi 27 umurongo wa 62 turageza 66. Chapter 26 from verse 22 up to 26. reka nsome nubwo ijwi mudashobora kuryumva neza, hari impamvu zivuga butumwa umuntu aba yakoze ariko ari mu rugo iwe atari kumwe n'abantu benshi, cyangwa se mu gihe n'umuntu ikibazo kiba kitariho ariko umuntu akaba yagiye avuga ubutumwa impande n'impande, haba hagize ikibazo mu mihogo, ariko ndizera ko uko mubyumva amajwi yose mu byihanganire. Let me try to lead even though my voice is not coming out well, but you be patient for it. reka dusome mu izina rya Yesu. Let us read the name of Jesus. haratitira avuga ngo barinda imva ya Yesu. The title is said when the God were protecting the grave of Jesus. duhere 62 rero twumva icyatubwiye. Let us start 62. nuko bukeye bwaho ari wo munsi wakurikiraga uwo kwitegura, abatambyi bakuru n'abafarisayo bateranira kwa Pilato 63 baramubwira bati, mutware, twibutse yuko wa mubeshi akiri muzima yagize ngo iminsi 3 nishira azazuka. 64 nuko tegeka barinde igituro cyane bazageze ku munsi wa gatatu, kugira ngo abigishwa be bataza kubwira bakabwira abantu ngo arazutse, maze kuyobokwa. kansubiremo gato mpereye hano ku murongo 34. kuko tegeka barinde igituro cyane bazageze ku munsi wa gatatu, kugira ngo abigishwa be batazakubwira bakabwira abantu ngo arazutse, maze kuyoba kwa nyuma kukaruta ukwa mbere. 65 Pilato arababwira ati, ngaba abarinzi, nimugende mukirindishe
uko mubizi. 6 nabo baragenda barindisha igituro bahoma ubushishi ku gitare kugira ngo bagiteranye n'umunwa w'igituro babushyiraho ikimenyetso abarinzi bahari. Mwakiriye neza ijambo ry'Imana. Matthew 27 from verse 62 up to 66. On the next day, which followed by the day of preparation, the chief priests and Pharisees gathered together to Pilate, saying, Sir, we remember while he was still alive how that deceiver said, After 3 days I will rise. Therefore, command that the tomb be made secure until the 3rd day, lest his disciple come by night and steal him away and say to the people, He has risen from the dead. So the last deception will be worse than the first. Pilate said to them, You have a God. Go your way, make it secure as you know how. So they went and made the tomb secure, sealing the stone and setting the guard. Amen. Mwumvisha uburyo ki ikiraro cyagiyeho. You have heard how the bridge went. Hari akantu nshaka kuwumvamo neza. There's something I want you to explain. Kuki bahomesheje ubushishi? Why they sealed this tomb with a sealing stone? Bari babuze ibindi bintu bashyiramo cyangwa bahomesha. They missed which kind other things that they can use or what? Ubu bushishi n'ubundi uzanabusanga hariya igihe yabazaga ikibazo muraje mu cyumve mu kanya habuze wo gucungura isi. The sealing you will find again in the question when they meet someone to redeem the world. Kuri bira bimenyetso birindwi habuze ubibumbura cyangwa se ubigaragaza ngo agaragaze. On the 7 signs there was someone to remove them out. Nubundi bafatanishije cyayifatanishije ubushishi. It was just sealing by the seal setting. Ese nta sima zabagaho nta bindi byabagaho kuki aricyo yashize bashyize ku gituro cye. The problem is this, there was no cement. Why did they use the seal? Uyu rero niwe wabaye ikiraro ariko yaje kugira gute. Hari igihe yagikuye harakirindura bazi ngo bagifunze burundu ariko ntibazi ko bashyizeho ubushishi mugenzi bwe. This is the one that helped these people to remove the seal, though they had closed it, but they didn't know that the seal was like very easy for him. Kuko bwa bushishi nawe niwe waburemye. Because he's the one who made the seal. Ariko mukanya ngiye kubasobanura icyo ubushishi buvuze n'ibindi byose. But very soon I'm going to tell you what is the meaning. Ariko ndagira mwumva akakantu mugatandukanye. But I want you to differentiate. Kuko ubushishi bw'inyamaswa bugendera hasi. There are those small insects. Butandukanye na buriya bundi bahomesha. They are different for the seal that they use to mix and set the rock. Kuko hari n'igiti cy'ubushishi ijambo ry'Imana ryagiye risobanura. Because there is a tree of sealing that the word of God was just explaining. Aho ndagira ngo utazashyiraho commentaire ukumva yuko byose nabivanze. So I just want you to know very well and don't put comments thinking that I mix the things. Biravanguye. They are just separate. Muranabyumva mu busobanuro ngiye gutanga mu kanya ngiye gusorezaho. And you will feel it in the explanation that I will give. Reka tubanze turebe aya mababa yagiye kugashishi abahehe cyangwa azaturuka he kubo kumuzuko wanyu. Let us see that those wings that came to that small insects, where did they come from? Reka twifashishe cyanditswe. Let us take the Bible. Tujye mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya. And you go to the book of prophet Isaiah. Ibice 42 ku murongo wa 16 turageza 17. Isaiah 42 verse 16 and 17. Reka nsome mu izina rya Yesu. Let me read in the name of Jesus. Reka mpere kuri titre umutwe w'amagambo. Let me start by the title. Uravuga ngo umugaragu w'Uwiteka. It says the servant of the Lord. Reka duhere 16 Let us sasa. begin by 16. Haravuze ngo impumyi nzaziyobora inzira zitazi, nzinyuze
mu tuyira zitigeze kumenya. Umwijima nzawuhindura umucyo imbere yazo, nahagoramye nzahagorora. Ibyo nzabikorera kandi sinzabahana. 17. Ariko abiringira ibishushanyo bibajwe bazasubizwa inyuma. Ababwira ibishushanyo bibajwe bati muri imana zacu bazakorwa n'isoni. Mwakira ijambo ry'Imana. Isaiah 42 verse 16 and 17. I will bring the blind by a way they did not know. I will lead them in the path they have not known. I will make darkness light before them, and crooked places straight. Though things I will do not for them, I will do for them, and not forsaken them. They shall be turned back, they shall be greatly ashamed, who trust in carved images, who say to the molded images, you are our gods. Numvishe uburyo ki niyo yaba ari impumyi cyangwa ari ikirema runaka. You have heard, though it might be a blind or a lame. Ntabwo hazagombera indege cyangwa ibyogajuru. Well, no need for airplanes or galaxies. Bo abizera nyakuri bafite amababa ari muri bo kubwo kwizera kwabo. The true believer, they have wings into them because of their faith. Kuko kwizera kurarema. Because the faith can. Bazatumbagira ikirere bategereza indege cyangwa ibyogajuru byakozwe n'intoki z'abantu. They will just fly away without waiting for airplanes or other things that have been made by the hands of humans. Kuko umwuka wera w'Imana ihoraho. Because the Holy Spirit of God. Ari wo muremyi waremye ijuru n'isi. Who is the creator of everything. Uwo nguwo afite ububasha bwose kubyo yarimye byose biri ku isi. Everyone have the right for what he created. Nta mpamvu nimwe rero ntugire ubwoba kuko hari ubundi butware buri muri twe. So there is no single reason for you to be afraid, because bubasha gukora ibidashoboka that can make the impossible one. kandi bikemera. And they truly accept. Ntuzagire impungenge. Don't be afraid. Kuko byose data arabishobora. Because the Father is able to do it. Amababa arahari tuzatumbagira ikirere tugende kubizera bose ariko si bose. The wings are there for true believers will fly. Reka turebe nibagira isengesho bazabasengera. Let us see if they reach. Hari isengesho umukuru nyiribihe yaduteguriye azadusengera tugezeyo. There is a prayer that will pray. Ndetse benshi banibaza ngo ese bahageze gute kuko iyo dusomye no mu byahishuwe nubwo ntavuze igice n'umurongo ariko ndaze mbababwire mu kanya bazibaza byinshi bavuga ati aba ni bande babaze umukuru nyiribihe. So many people, they will wondering and ask the Lord, which kind of people are here? They will always wondering what's going on. Azabasobanura aba ni barya bavuye muri urya mubaro w'ikibazo banyuzemo. He will tell them this is the one who went that problem that they passed through. Reka twirebera isengesho bazadusengera tugeze ku bazaba bagize amahirwe kugira banyuze muri yanzira twabonye muri Yesaya 3:5. Let us see for those who will reach, they will get chance to reach there, the prayer that they will pray. Reka turebe muri Zaburi. Let us see in Psalms 118. 118. Turahera ku murongo wa 19 tugeze 27. We start from verse 19 up to 27. Reka dusome mu izina rya Yesu. Let us read in the name of Jesus. Aravuze ngo 19. It says, munyugururire amarembo yo gukiranuka ndinjiramo nshima Uwiteka. 20. Iryo ni ryo rembo ry'Uwiteka abakiranutsi nibo bazaricamo. 21. Ndagushimira kuko wanshubije ukampindura agakiza. 22. Ibuye abubatsi banze niryo ryakomeje imfuruka. 23. Ibyo byavuye ku Uwiteka kandi ni ibitangaza mu maso yacu. 24. Uyu niwo munsi Uwiteka yaremye turawishyimiramo turawunezererwamo. Uwiteka turakwinginze udukize. Uwiteka turakwinginze uduhe kugubwa neza. 26.
hahirwa uje mu izina ry'Uwiteka, tubasabiye umugisha mu nzu y'Uwiteka. 27 Uwiteka ni Imana y'imbaraga, ituvurishije umucyo kansubira 27. Uwiteka ni Imana y'imbaraga, ituvushirije umucyo, muboheshe igitambo imigozi, mukijyane ku mahembe y'igicaniro. Mwakeneza ijambo ry'Imana. Amen. It says in Psalms 118, we read from verse 18 up to 27. Let us read there. From verse where ku murongo kangahe? 16. Yes. Open to me the gates of righteousness. I will go through them, and I will praise the Lord. This is the gate of the Lord, through which the righteous shall enter. I will praise you, for you have answered me, and have become my salvation. The stone which the builders rejected has become the chief cornerstone. This was the Lord's doing. It's marvelous in your eyes. This is the day the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Save now, I pray, O Lord, I pray, save now prosperity. Blessed is he who comes in the name of the Lord. We have blessed you from the house of the Lord. God is the Lord, and he has given us light. Bind the sacrifice with cords to the horns of the altar. You are God, oh my God, and I will praise you. You are my God, I will exalt you. Amen. This is the prayer that they pray for you when you they will immediately open the gate. Your power will open it. And they will discover who. And after that we thank God. We will say, we thank you, O Lord. Because you come in your name. Then they thank you. And you get overwhelming joy. Because there was no airplane that you used. They used no Alexa. But the power into you, that's what you will use, because it have wings. That's why the power made the Israelites to cross. I'm just ending by telling you the explanation. The elephant cyangwa se ubumana. Christ, our goodness. Ndabisubiramo. I repeat again. Inzovu isobanura Kristo cyangwa se ubumana. The elephant explain Christ, our godly. Naho agashishi mu buryo bw'umwuka nako, then the small insect gasobanura umukiranutsi nyakuri wizera. Explain the true righteousness. Kutaremera kwako, not having weight. Haremera icyaha hakoroha ukuri. It's only sin that is heavy. And the truth is not heavy. I repeat again. It's only sin that is heavy, but truth is not heavy. That's why when Peter was trying to meet Jesus crossing over the sea, just became unrighteousness, and sin entered into him, and he started to sink. Kuri isi ya rurema ikintu kiremera cyambere ni icyaha imbere yayo. In this world, in front of God, what is heavy is sin. Nkuko mwumva bavuga ngo itegeko rirushibuye kuremera. As you will listen that the law is more heavy than stone. Iryo ni itegeko ry'isi. That is the word, the law. Niyo mpamvu itegeko riyobora icyaha cyangwa ikibi. That's why the law leads bad one or sin. Abanyabyaha bose bahanishwa itegeko. All sinners are against the law. That's why you will find that it's the law that is taking us to Christ. But then you have been saved by the truth and the real one, which is not heavy. Mu gitabo cya Yohana ibice 19
kurangiza icyo gice aravuga ngo igihe kirageze kandi kirasohoye ngo abasenga data bamusenga mu kuri no mu mwuka we. That's why he said in John chapter 4 verse 16, when you finish that chapter, it says that time is coming so that those who pray my Father will pray him with truth and the Holy Spirit. Uzabisanga mu gitabo cya Yohana n'ubundi bice 8 mu 31 kugeza 32. You will just find as well in the book of John 8:31 and 33. Continue. No mu migani ibice 23 mu 23 n'ubundi uzabisangamo ngo muguru kurimo kukuguranura. And Proverbs 23:23 you will find it there. Agashishi nicyo gasobanura. That is the meaning of small insect. Ikiraro kigasobanura urupfu. And the bridge explained the death. Inyanja igasobanura ikibazo urimo kikugarije. Then the sea or river explained the problem that you are facing. Naho ibisubizo bigasobanura amasezerano nk'uko bisanzwe. And the answer they are just promises. Ndagira ngo nsoze nkubwire ugurukiye iyi channel y'isoko y'ubwira bwahishuwe. I want you to know very well, you who is following this channel, source of revealed mysteries. Ukeneye gusobanukirwa byinshi cyangwa gusobanuza byinshi, if you want more details, akira namba yanjye. This is my number. Ushira akamenyetso ko guteranya plus 250 250 783 783 15 15 82 82 13. 13. Ushobora gukoresha Tigo. You can use Tigo as well. Akamenyetso ko guteranya n'ubundi plus ugashyira 250 250 karindwi kabiri 8 728 15 n'ubundi 15 82 82 13. 13. Ibirenzeho muzasobanukirwa murajya mutubaza ibyo mukeneye ko tubabwira. For more details you can ask us what you need to tell. Ndetse ni munatubwira icyo mushaka tubabwiraho nta kibazo bucukumbuzi bwimbise twarakoze kandi ubwira Imana duhaye ni bwinshi. And whatever you want us to explain to you, we will just give you more details. Tubutangira ubuntu keretse ushaka ko umurimo w'Imana utera imbere nta kibazo ayoboye n'umwuka wera. We give them for free, but if you want to help this work of God led by the Holy Spirit, you can do it. Murakoze, bye bye. Thank you very much, bye.